umunsi nabyutse narwariye ibyo yari warashyiriye uramaze ndakwiyamye n'uriya mugabo urimo ndabizi neza ko buriya naho hari kubaye na buri ino space n'ibiki ari ugukuriza umurindi ari ukongera kubigarura kandi nawe buriya niba ari n'abantu bafite amadepresiyo bari bamaze kubyara harimo umwana umwe w'umukobwa ufite bisinesi ubu niba iyo bisinesi ariwe yari imutumiwe yari amaze kwiruka biragenda gutya mwashatse ko mbivugaho mbigarukaho afite bisinesi ndabizi abantu mukorera muri shike muramuzi mani ndi umuntu ubuzima bwanjye burananiwe handi nshizemo ikindi kintu nahita nisarira hano mukajya mubona umuntu asigaye yarabaye umusazi mfite umwana ngomba gushakira ubuzima ashabinera umujinya ngiye byarambabaje nabonye umuvandimwe agiye kwita mu kagozi ntashaka ngewe odapasi muzi nk'umunyamuziki bwa mbere mumenye n'umenye nk'umunyamuziki bwa kabiri nongera kumumenya namumenye nk'umurezi BN ndabyuka ari ikiganiro yajemo iwanjye azana n'uwari umugabo we ngira ngo cyangwa bakunanaga cyangwa bateretanaga Wow, it's another beautiful day, my beautiful people. Kasi episode niko nitwa reka nizere ko umeze neza kintu kuki gahunda zacu zose nizere ko uri amahoro nimutse umeze neza. Komera reba nimba warakoze subscribe kuri banze ukandeho ufate isegonda rimwe ryonyine nabwo buri buze gutinda hanyuma nurangiza ukore kunzogera kugira ngo amakuru yacu ajye akugeraho mu bambere ibyo nibirangira byose ukande like kuri no video kugira ngo inkuru zacu n'ibiganiro bya buri munsi bije bikugeraho ubambere kare rero nizere ko mumeze neza cyane mfite amakuru menshi cyane mfite ibintu byinshi cyane nshaka kubaganiriza ariko icyo nakubwira cyo uyu munsi amakuru ni menshi cyane kare ni amakuru muba mukeneye kumenya mu minsi yashize ubwo urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwaburiraga abantu yuko gukwirakwiza amashusho amafoto by'urukozasoni bitemewe abantu benshi cyane bari bari kugenda bahererekanya amafoto bagiye bavugamo amazina bagiye bavugamo bitwa Basasha Keti bagiye bavugamo bitwa ba DJ Sonia bajye bavugamo bitwa ba Muyango haji hazamo ba Jihad haji hazamo nabandi benshi cyane nubwo bamwe na bamwe ntagi hamya gihari ari nayo mpamvu RIB yabuzaga abantu gukora ibyo bintu yaba mu buryo bw'amategeko ntabwo byemewe yaba ndetse no mu muco nyarwanda cyangwa se muri kamere y'abanyarwanda ubundi ubwambure cyangwa se ibice by'ibanga by'umuntu mu byukuri ni ibintu nyine biba bigomba kubera mu gikari so mwabonye rero amashusho byavugaga yuko ari aya Muyango ari kumwe n'undi mukobwa mu minsi byavugaga yuko bari gukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo umwe ari babiri bari mu bwiherero cyangwa se bari muri toilette abantu bakomeje kugenda bayahererekanya ariko bakajya bagenda babivugira nyine nkaho ari ahantu mu gikari bitari kujya hanze ngo abantu bamenye ibyo aribyo cyangwa se basobanukirwe ibyo aribyo rero icyo nakubwira cyo nuko mu ijoro ryakeye Muyango yagize icyo abivugaho anavuga yuko mu byukuri byamubabaje kandi byamuteye trauma ikomeye cyane anavuga yuko ategeje mu kazi nkuko bisanzwe avuga yuko byahungabanije we n'umuryango we ndetse anavuga yuko yamaze gutanga ikirego muri RIB inshuro ebyiri ariko akaba atarasubizwa cyangwa se bakaba bataramutangariza abantu bakwirakwije ano mashusho bavuga ko araye mbere yuko namwe muduha ibitekerezo hano muri comment mukatubwira icyo mu bitekerezo hari abantu bakunda Muyango ku kigero cyo hejuru bamukunda bamufata nk'icyitegererezo hari n'abantu bamunenga imyitwarire ye hari n'abantu batabashima ibyo akora cyane n'abadashima ibyo akora kubera ko ubuzima n'uko bumeze ntabwo abantu bose bashobora gukunda no gushima ibyo ukora hari abantu bagomba kubikunda hari n'aba harimo ibyiciro bira ababikunda hari abatabikunda hari ba ntacyo bimbwiye hari n'abakurwanya abo bose ugomba guhura nabo mu buzima bwawe buri munsi Muyango avuga yuko ano mashusho ari ay'abana b'abakobwa anabazi ndetse umwe afite na business akora hano mu mujyi akanavuga yuko uriya mugabo wari uri gukora biriya n'abari abakobwa cyangwa se wari uri kugira uko yigenza n'abakobwa babiri icyarimwe kubera agatubutse cyangwa se kubera akayabo k'amafaranga yari yabahaye nawe yatunguwe no kuba ari amashusho yaragiye hanze ndetse akaba ari kurwana no kugira ngo mu by'ukuri ibyo bintu abisibanganye ndetse n'abari abakobwa avuga yuko bari bafite depresiyo ikomeye cyane cyangwa se agahinda gakabije ko kuba amashusho yaba yaragiye hanze bakaba bari batangiye kubikira ariko ubu ngubu nabo bakaba bongeye kubabazwa no kuba amashusho yongeye kujya hanze cyangwa se byongeye kuvugwaho icyo gihe Muyango yabivugaga yuko abantu bari bamubuje kuza kubivuga kuri Twitter bavuga ugiye kuzura kaboze bigiye kunyura buke ariko akavuga ngo umutima wanjye ura ananiwe reka twumve avuga ko abo bakobwa nabo bafite business hano mu mujyi
se nkaba none nje nakishakira bari abana b'abakobwa nkavugana nabo ariko ndavugana nabiki nabo bari kurwana nabo bafite ibindi bintu bibahangayikishije bibababaje nabo nago bishimye ko zira video zagiye hanze yewe n'uriya mugabo urimo ndabizi neza ko buri nawe ahari kuba yanabonye no space n'ibiki ari ugukuriza umurindi ari ukongera kubigarura kandi nawe buriya niba ari n'abantu bafite amadepresiyo bari bamaze kubyakira harimo umwana umwe w'umukobwa ufite business naramukurikiranye narayibonye muri bio ya Instagram ye ubu nimba iyo business ariyo yari imutunze niba yari amaze kwiyubaka biragenda gute mwashatse ko mbivugaho mbigarukaho we biramugendekera gute mumbwire biragenda gute afite business ndabizi abantu mukorera muri shike muramuzi we biraza kumugendekera gute murataka abantu murataka ngo abakomeye abari hasi ngo bimeze gutya nje nago mbatinye mutazabona mu yango ntavuga ntaza muri social media ngo nshanuke ye akaba ari ibyo ngibyo rero bavuga yuko uyu mwana w'umukobwa yarafite depression ariko ikaba iri kugenda ikirahavuzwe byinshi cyane ariko muyango n'ubundi ntabwo yigeze ahagarariraho ngaho ikintu cyo nakubwira reka nkubwize ukuri muri Innocia digital era cyangwa se digital age abantu bo byabayeho mbere bari guhura n'ibibazo bikomeye cyane bagiye bafata ubwambure bwabo bagiye bafata amafoto bayohereza abakunzi babo nabyo binagayitse cyane ariko muri no minsi amakuru yihuta cyane kurenza ibindi bihe byose byabayeho ikintu cyo nakubwira ko nimbuze kuri umuntu uzwi nimbuze kuri umuntu utazwi ukaba uri umuntu wari wese ugomba gukora attention ugomba kwirinda ko nawe ukarinda privacy yawe nibyo ntago byemeye yuko umuntu yinjira muri privacy y'abantu ngasakaza amashusho yabo amafoto yabo ndetse n'ibindi bintu byabo byose bibera mu ibanga ariko nawe ugomba kuba responsible y'amafoto yawe ugomba kuba responsible y'amashusho yawe abantu benshi cyane amashusho n'amafoto yabo gihanze kubera ko babayohereje inshuti zabo ugasanga wenda wafashe aka video uri kumwe n'umugabo cyangwa se uri kumwe n'umugore cyangwa se uri umukobwa uri umusore ukayohereza inshuti yawe mumeze nkaho muri kuganira mu byukuri byo bucute bwanyu bikaza kurangira uwo muntu ari wishyize hanze cyangwa se nawe yimucitse mu buryo atazi icyo nakubwira cyo muri kino gihe amakuru yihuta cyane ubugomba kumakinga shuwa ko nawe ugomba kurinda nawe amakuru yawe ibanga so muyango we rero avuga yuko byanamubabaje cyane kubera ko afite umwana si nawe wenyine agomba gutunga agomba no gutunga umugabo we by the way kubera ko kimenye nawe murabizi yuko muri no minsi yaravunise ntari gukina ntameze neza agomba gutunga n'abandi bantu buri muntu abafite bili nini cyane muyango avuga yuko akurikije ubuzima abamo ndetse n'ibintu aca mu buzima bwa buri munsi anakomeje kwikora bino bintu by'abantu bavuga ku mbuga nkoranyambaga ashobora no kwiyahura cyangwa se ashobora no gusara abantu bagakomeza kugenda abantu bakajya bamubona mu muhanda yasaze muyango umurabizi yuko umugabo we kimenye yigeze kuvugwaho cyangwa yigeze kugaragara amashusho ye agaragaza ubwambure bwe muyango yavuzweho ibintu byinshi cyane muyango yavuzweho ngaho ngo kuryamana na boss we uwo muri hano muri wa wundi yamamariza mu minsi yashize nyirangizo nkuru nazo mwarazumvise yavuzweho ibingibi byo ku by'amashusho y'urukoza so nari muri toilette n'undi mukobwa umugabo ari kugira ibyo bakorera bose ari babiri urumva havuzwe byinshi cyane mu byukuri havuzwe byinshi cyane ku buryo nyine urumva bimwokoreje nawe ni ibintu byinshi cyane nk'umwana uwo mukobwa avuga yuko ibyo bintu mu byukuri birambiwe ku buryo ageraho akumva n'ubuzima nta kintu na kimwe ebu uvuze oh my godness ntabwo biba byoroshye mu byukuri Ni nayo mpamvu abenshi bavuga he muyango nagaje a responding ku bintu bavuze nakaryarya ndamaze nta mwanya afite w'amatiku nta mwanya afite ubugoryi man ndi umuntu ubuzima bwanjye burananiwe handi nshizemo ikindi kintu nahita nisarira hano mukajya mubona umuntu asigaye yarabaye umusazi mfite umwana ngomba gushakira ubuzima mfite famiye mani kandi nta nubwo ari umwana umwe niyo mutanabizi mfite abantu benshi mwebwe niyo mudafite ibintu byo gukora niyo mudafite ibintu bizima mwabwira abanyarwanda mwiyemeje kubabaza buri muntu wese uko mubyutse twazanye uyu uyu munsi murabyutse mwangaza biya niba warakiriye uramaze ndakwiyamye yakira ukwawe
naye buri afite nandi kuri ya serie sibyo reka tube turetse ngira ubu ngubu imana imbabare ko ndi kuvuga amagambo mwabidanuye ya imana imubabarire ko ari kuvuga amagambo urumva yarakaye afite amagahinda afite arimo kurira urumva ari urumva afite agahinda ari kurira ntabwo byoroshye ntabwo amerewe neza so icyo nakubwira cyo nuko nyine nkuko nimeze kubivuga mugomba kuba responsable nanone y'amashusho n'amavideo yanyu mu gihe muri gufata amafoto cyangwa se amashusho yanyu rero muyango ibyo akaba yaje kubisobanura kugira ngo nyine yakureho urujijo kubera ko ntari gukora akazi ntibiri kugenda gute ariko kandi hari nagiye mbona abantu babigarukwaho ese ko byakubabaje cyane ubundi ubu ntibyaba ari ukuri ese nubwo mwaba mudasa kubera iki n'ubundi waje kwisobanura nimba atari wowe kubera iki waza kwisobanura bla ese ko bigaragara nkaho byakubabaje cyane nkaho ari wowe nyine abantu bagiye batanga ibitekerezo byinshi cyane bitandukanye ariko abakunda muyango bo bakaba bababajwe n'ino nkuru mu buryo navuga yuko bo da asanzwe so